ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda cyizwizwa mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi amakuru amaze kongeraho none ahangaha guturuka ibujumbura nuko abarundi batuye mu gihugu cya Canada ndetse twavuga ko ari abarundi baba diaspora babona yuko president never yakoze amakosa mu kijyanye no gufunga imipaka basabye uyu mugabo kuba yafungura imipaka vuba na bwangu rwose bitewe nuko abene igihugu bene wabo bakomeza kugenda bataka cyane bavuga yuko irifungwa ry'imipaka ribabangamiye cyane ndetse bikaba bituma bamwe baraza kuza kwicwa n'inzara ndetse abandi ubukene bukaza kuza kubatsinda mu Burundi dore ko uwitwa Ndayishimiye Evariste imipaka yayifunze nta mpamvu ahubwo ari ibisazi bimuje mu mutwe gusa agahita afata umwanzuro benshi banavuga ko ari umwanzuro uhubutse cyangwa se ugayitse bwo kuba ahita afunga umupaka w'u Burundi ndetse n'u Rwanda dore ko bino bihugu byari bisanzwe n'ubundi bihahirana nta kabuza ndetse bamwe mu bana nawe mu ishyaka riri ku butegetsi rya CNDD FDD bakomeza ndetse kugera bamubaza ngo ese president kuyu mupaka ubufunze mu buryo bwihuse cyane bya byaterwa n'iki arababwira ati ni nge nyene gihugu ndetse ngo hari nabandi rwose babajije ikintu kibazo bamaze kukibaza arababwira ngo ni question bete ni kibazo cy'ubugoryi babajije ariko rero abadiaspora batuye mu gihugu cya Canada cyane cyane nibo bahagurutse baravuga bati rwose nyene gihugu tubabarire ufungura umupaka kubera ko abene igihugu bakomeje gutakamba cyane ese biraza kuza kugenda bite president never araza kuza gufungura umupaka biraza kugenda bite dore ko banasabye batakamba mwoka byaramo ngayo ngukorera.